y'ibintu bikomeye cyane bitangaje Imana yagiye ikora, kandi ikagenda ibikorera ubwoko bw'Imana cyane muri paruwasi ya Rugendabari. Ubwo uyu munsi wari umunsi w'ibyishimo cyane ku itariki ya 29, aho abantu wabonaga bishimiye cyane umunsi mukuru w'umwari Mariya, aho abantu bari babukereye, abadamu bakenyeye, abantu bose ubona ko banejejwe n'uyu munsi mukuru mu by'ukuri. Ubona ko kandi harimo n'abandi bakiriwe bakinjira mu mutwe w'abubatsi ingo, aribo bita Mothers Union and Fathers Union. Wabonaga rero abantu bari bafite umunezero, bafite akanyamuneza, aho bari bafite ibintu byinshi bateguye, impano zitandukanye, aho wabonaga abantu banejejwe mu by'ukuri n'uyu munsi, nk'uko Imana yagiye bashoboza kugira ngo babitegure. Wabonaga ari ibintu byiza kandi biri very very funny, tukadushoboza no kugera ku bindi byose twifuza, duhimbaza Imana kandi dukora n'ibindi bikorwa biranga umukristo, imirimo myiza itandukanye. Kane, gushishikariza gushyigikira mu mibereho y'abantu ikintu cyose gituma umuryango udahungabana, ugatera imbere kandi n'abana bakirirwa neza mu mutekano. Muri make no kubanza natwe tukamenya ingo zacu tuzubatse, niba tuzubatse ku rutare rukomeye rwitwa Kristo, kandi bikanadufasha no guhugura abandi kugira ngo nabo batere intambwe, batere ikirenge cyo kubaka kuri Kristo. Uko guhugura abandi, kubigisha, kubagira inama, birasaba ko natwe tuba duhagazemo neza. Gatanu, gufasha abantu bose bahura n'ingorane z'uburyo butandukanye mu miryango yabo. Gufasha, kugira neza, gushyigikira, mbese ukamenya yuko ineza Imana yakugiriye ari ibyo utunze. Rero ni uvuga ngo ibyanjye nanjye, kugira ngo iyo ntego muri gerweho izindi ngingo 5 zihariye igenderaho. Intego ariko hari izindi 5 zishamikiyeho mu buryo burambuye. Iya mbere, komeza inyigisho za Gikristo ku byerekeye akamaro ko gushyingiranwa kwera no gushishikariza abantu kurushaho kubyitabira. Kuba twarashyingiwe mu itorero ni intambwe twateye, kuko twakoze ibyo dusabwa n'itorero kandi n'Imana, ariko dukwiye guhora tubitekerezaho, tugahora tubivugurura, tubyumva cyane, kuko urugo ni ishuri kandi ni ishuri ritarangira, rihora riri shyashya. Niyo mpamvu rero duhora tubitekerezaho kugira ngo turusheho kubaka ingo zinezeza Uwiteka kandi tukabishishikariza n'abandi. Cya kabiri, gukangurira ababyeyi kurera abana babo kandi babatoza kuba urugingo rw'itorero. Icyo ni ikindi nanone, umubyeyi w'umukristo wiyemeje kuba urumuri rw'abandi agomba guhora atekereza neza ku rubyaro rwe kugira ngo narwo ruzabe urw'umugisha. Gukangurira ababyeyi kurera abana babo neza, bivuga ngo natwe tugomba kuba urugero rwiza, tugatera intambwe yo kurera abana bacu neza kandi tukabishishikariza n'abandi babyeyi tubana mu itorero ndetse n'abaturanyi bacu. Gatatu, gukomeza ubumwe bw'abakristo bose bahuriye mu gusenga, guhimbaza Imana no mu bindi bikorwa byose biranga umukristo. Umukristokazi wateye intambwe yo kuba muri uyu muryango akwiye kuba arangwa no gusenga. Niho akwiye gushingira ubuzima bwe, kuko ubuzima budasenga bavuga ngo buba bupfuye ubundi. Ubuzima bw'umukristo budasenga ntaho babushingiye. Rero ni intego nkuru no gusenga Imana cyane, kubwo abantu muri benshi cyane mukomeze kutwereka urukundo,
rukomeye cyane ku Ihishurirwa TV1. Ni ukuri Ihishurirwa TV1 ni iyanyu, kugira ngo duhore tuganira kandi birafashije cyane, ni iby'umugisha, ni umunezero mwinshi cyane kuko Imana yacu yaduhaye irihishurirwa kugira ngo namwe ribagirire umumaro, kugira ngo ribagirire umumaro, ryubake ubuzima bwanyu, ryubake isosiyete nyarwanda ndetse n'ahandi hatandukanye. Rero uyu munsi wa none turagira ngo tubagezeho inkuru nziza y'ibintu bikomeye cyane bitangaje Imana yagiye ikora, kandi ikagenda ibikorera ubwoko bw'Imana cyane muri paruwasi ya Rugendabari. Ubwo uyu munsi wari umunsi w'ibyishimo cyane ku itariki ya 29, aho abantu wabonaga bishimiye cyane umunsi mukuru w'umwari Mariya, aho abantu bari babukereye, abadamu bakenyeye, abantu bose ubona ko banejejwe n'uyu munsi mukuru mu by'ukuri. Ubona ko kandi harimo n'abandi bakiriwe bakinjira mu mutwe w'abubatsi ingo, aribo bita Mothers Union and Fathers Union. Wabonaga rero abantu bari bafite umunezero, bafite akanyamuneza, aho bari bafite ibintu byinshi bateguye, impano zitandukanye, aho wabonaga abantu banejejwe mu by'ukuri n'uyu munsi, nk'uko Imana yagiye bashoboza kugira ngo babitegure. Wabonaga ari ibintu byiza kandi biri very funny, bishimishije cyane cyane. Abaririmbyi baririmbye, aho wabonaga abantu mu by'ukuri ari ibintu byateguwe ku rwego rwiza cyane, kandi urwego rugize gute, rushimishije cyane. Imana rero y'amahoro ni ukuri ikomeje gukora umurimo kandi iracyakomeje kugira gute, kuwukora. Imana rero ihabwa icyubahiro kubw'uyu munsi. Mu by'ukuri harimo abamaze kwakirwa bakajya muri uwo mutwe wawubatse ingo, ari wa Mothers Union, aho bagiye bahabwa ibyangombwa bibemerera kuba muri uwo muryango, aho abo muri Fathers nabo bakiriwemo wabonaga bafite umunezero, nabo bavuga bati rwose kwinjira muri uyu muryango ni iby'igiciro, ni umunezero. Nawe uwinjiyemo uyu munsi akaba yahawe icyemezo, ukabona ari ibintu bigize bite, binejeje cyane. Rero Imana ihabwa icyubahiro kubw'umurimo wayo, kuko umurimo ni mugari, aho umushyitsi akomeje baganiriza bwati gutya mwubake imiryango gutya, kandi ukabona ko abantu mu by'ukuri bari banejejwe n'uyu munsi, bari banejejwe n'ibi birori byiza byari biteguye ku rwego rwiza cyane. Rero bene data, ubundi umuryango wa Mothers Union ni umuryango rwose ubona ko ari umuryango uri mu itorero rya EAR, ariko ukafasha kubaka ingo za gikristo, kandi ukabafasha mu buryo bwo gukemura ibibazo bitandukanye abadamu bahura nabyo, cyangwa se abagabo bahura nabyo, cyangwa abana, kuko uwo muryango ushamikiye mu buryo bwo kwita ku muryango. Uwo muryango wa Mothers Union ufasha kugira ngo buri muntu wese mu by'ukuri ubamo agire amahoro, agire ubuzima, kandi mu by'ukuri imbuto ze zibe imbuto nzima zihesha Imana icyubahiro, ku buryo noneho umuntu agomba kugira umuryango muzima, umuryango wuzuyemo amahoro n'umutekano n'agakiza, kandi umuryango utekanye rwose. Abantu rero batarinjizwa muri uwo muryango barakangurirwa, barasabwa kugira ngo binjire muri uwo muryango, kuko umuryango wa Mothers, umuryango wa Fathers ni imiryango mizima kandi yubakitse koko, ifite icyerekezo kizima, yaba ari no ku itorero, yaba ndetse no muri sosiyete nyarwanda, kuko hose imiryango irakenewe kugira ngo imiryango igire amahoro, yubakire kuri Kristo, kuko buriya kubakira kuri Kristo ntako bisa, kuko imiryango myinshi igenda itatana, ugasanga harimo amakimbirane,
ugasanga harimo intambara zidashira mu miryango. Ariko iyo umaze kwinjira muri Mothers ukinjira muri Fathers Union, wigishwa indangagaciro z'uburyo ugomba gutunga umuryango ukaba muzima kandi ukaba umuryango w'intangarugero. Imana yacu rero ibaho umugisha kandi Imana yacu ibishimire. Tugiye kubereka n'ubundi uko ibirori byakomeje bigenda, uko ibirori byari bimeze. Imana ibaho umugisha. Shalom shalom.